Uyu munsi rero turashaka kumva ijambo ry'Imana rijyanye n'imiryango, les portes, imiryango, nk'uwo muryango tubanyuzemo. Kuko turasenga uyu munsi kugira ngo Imana ikingure imiryango, ariko ikanakinga n'indi. Hari imiryango ikwiye gukingwa, hari imiryango ikwiye gukingurwa. Imana ishimwe. Mbere na mbere ni ukubanza kumva ese umuryango uvuga iki. Bibiliya iyo ivuze umuryango iyo uvuga iki? Mwibuka ko Yesu yavuze ngo ahaye Petero imfunguzo z'ubwami, ibyo azahambira mu isi bizabihambiriwe mu isi bizabambura mu ijuru, ndetse n'itorero aribwira uko yabwiye Petero. Je te donnerai les clés. Iyo bavuze umuryango bavuga n'imfunguzo, kuko hari ikwiye kuwukinga, hari n'igikwiye kuwukingura. Ibyo ni imfunguzo, les clés, the keys. Muribuka nyine Yesu ari kumwe n'abigishwa be mu mugi witwa Césarée de Philippe, Kayisariya mu wa Filipo. Matayo 16 yaramubwiye iby'imfunguzo, yaravuze iby'imfunguzo. Iyo dusomye ku murongo wa 19, Matayo 6:19, nzaguha imfunguzo z'ubwami bwo mu ijuru, kandi icyo uzahambira mu isi kizaba gihambiriwe mu ijuru, nicyo uzahambura mu isi kizaba gihambuwe mu ijuru. Amen. Murumva araho bihuye? Araho bihuye? Ariko logique ibyumvikana, twari kumva ngo ibyo uzafungura, si byo? Bizaba bifunguwe, ibyo uzafunga bizaba bifunze. None hano ngo ibyo uzahambira, araho bihuriye? Ariko umwami azi ibyo avuga, tuza kubibona. Amen. Aha niyo bikwereka ko imfunguzo zifite signification yindi, imfunguzo zifite ibindi bisobanuro. N'imiryango turi kubona yo ifite ibindi bisobanuro, na nibyo yabwiye n'itorero ariya Matayo 18:18. Ndababwira ukuri yuko ibyo muzahambira mu isi bizaba bihambiriwe mu ijuru, kandi ibyo muzahambura mu isi bizaba bihambuwe mu ijuru. Hano nubwo atavuze imfunguzo, ariko sese uzantandi ko ari imfunguzo, si byo se? Ibi yabwiye itorero nibyo yabwiye Petero? None za mfunguzo z'uwabwiye ijuru ngo zizakora iki? Ibyo yavuze zizakora iki? Lier de lier, guhambira. Twumvise ko Yesu yabwiye Petero ko niwe yashubije ikibazo yabajije ngo abantu bavuga ko ndinde, hanyuma mwe muvuga ko ndinde? Petero niwe yavuze ngo uri Kristo umwana w'Imana nzima, ngo ntabwo ari inyama n'amaraso byaguhishura ibyo, ni Data wo mu ijuru. Niwe yahise amubwira ngo nzaguha imfunguzo z'ubwami bw'ijuru. Je te donnerai les clés du royaume des cieux. Et ce que tu lieras sur la terre sera lié dans les cieux. Et ce que tu délieras sur la terre sera délié dans les cieux. Ibyo uzahambira mu isi bizaba bihambiriwe no mu ijuru, n'ibyo uzahambura mu isi bizaba mu ijuru. Ariko ibi tugeze kubibasobanurira, iyi ni traduction. Ariko texte originale iravuga ngo ibyo uzahambira mu isi bizaba bihambiriwe mu ijuru, n'ibyo uzahambura mu isi bizaba bihamburiwe
mu ijuru. Nivuga ngo ntacyo dukora hano kitabanje kwemerwa mu ijuru. Nicyo bivuga. Donc tu n'as pas les clés pour toi-même. Il faut que tu zifite ku bwawe ngukore ibyo usha, ibyo usha guma ugume uhambira uhambura ibyo ibyo ushaka ijuru nama. Donc l'original avuga ngo tout ce que tu délieras sur la terre aura été déjà délié dans les cieux. Yo ni usanse texte original. Va ibyo uzahambira mwisi bizaba bya byahambire mu ijuru. Kuko c'est le ciel qui domine. Ijuru niyo ritegeka. Imana ishimwe. Ni duhambira amadaimoni agahambirwa nuko yamaze guhambirwa mu ijuru. Ubwo ari ge dushobora kuba victime y'amatradiction. Hanyuma twumvise ko n'itoro naryo niyo magambo yeribwiye ngo ijyo itoro nigiye yavuga ngo mwene so nakora icya sibyo umuhugure niyanga ukumvira ubibwire abavandimwe babiri muri Kristo mu muhugure na yanga mubibwire itorero niyanga rukumvira itorero mumfate nk'umupa mupagani ngo kuko ibyo muzahambira mwisi bizabihambirwe mu ijuru nibyo muzahambura mwisi zahambuwe no mu ijuru. Hano c'est l'autorité de l'église. Abantu benshi rero cyaje muri kigiye cya rebellion y'abantu bari mu matorero ariko batazi ijambo ry'Imana ntibabizi ibi. Si c'est une véritable église, nimba ari itorero ry'ukuri pana y'amatorero umuhagura mu gitondo akagenda n'aventurier charlatan akagenda agashinga itorero, itorero ry'Imana ry'ukuri iyoborwa na le ministère appelé ou un par Dieu, iyoborwa n'abantu bahamagawe kandi Imana yahaye amavuta, aya magambo arakora. Wayumvise? Ça c'est l'autorité que Jésus a conférée à l'église. Wayumvise? Abantu benshi rero mu buzima bwabo bahura n'ibibazo ntibamenye aho bituruka. Wayumvise? Kumba ari ibintu bifunze kubera amanyanga yabo n'ibiki byose no kutumvira itoro ry'Imana. Murumva rero ko imfunguzo arawo zihuriye n'umuryango. Umuryango ubereyeho kwinjira no gusohoka no gukinga. Urakinga ukinjira ugakinga ugenda cyangwa ushaka guma mu nzu. Sibyo? Hakoreshwa imfunguzo. Aha ni mu buzima busanzwe. None mu by'umwuka bivuga iki? Mu by'umwuka bivuga iki? Mu by'umwuka umuryango ufite ibisobanuro bitandukanye. Icya mbere umuryango iyo birivuze ngo Imana ikinguye umuryango tuza kuyibona nuvuga ngo yinjije abo yakinguye umuryango mu bihe bishya bizaba bitandukanye n'ibyo bari basanzwe barimo. Nivuga ngo nkinguye umuryango nuvuga ngo n'ibihe bishya Imana ikinguye. Ikindi gisobanuro ni opportunité. Nuvuga ngo ni igihe kidasanzwe cy'amahirwe Imana ikinguye. Tuvuge Imana ikinguye urugi rw'imirimo yayo rw'ivuga butumwa. Tuza kuyibona ibivuga yuko izanye ibihe aho imitima izaba yiteguye kwakira ijambo. Amen. Mu isi y'umwuka Imana iba yakinguye urugi mu buryo haboneka uburyo butari busanzwe kugira ngo ubuhamya bwa Kristo bugere ku bantu.
Turabona Pawulo aravuga ngo Imana yakinguye urugi imbere yanjye rugari rugana mu mirimo ihambaye ngo ariko n'abanzi nabo ni benshi. Donc ni opportunité pour l'évangile. Ni ibihe bidasanzwe kwivuga butumwa. Bivuga ngo ni umuryango w'Imana ibikinguye. Amen. Hanyuma bivuga ngo umuryango Imana ikinguye umuryango ku by'ubwami bwayo, ku by'umurimo wayo, ibivuze ko ikinguye ibihe biri favorable ku murimo wayo. Kuko ibihe byose ntabwo biba favorable. Ibihe byose ntabwo biba biteguwe kugira ngo umurimo w'Imana ukoreke. Nubwo Timoteo yabwiye ngo uzabe witeguye mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye. Ariko hari igihe gikwiriye rero. Nari gikwiriye aho Imana itegura imitima, igategura buri kintu cyose mu buryo butumwa wagira ngo abantu bari babuze ubabwira. Bari biteguye. Bivuga ngo ni urugi Imana iba yakinguye ku by'ubutumwa bwiza. Wera tukiri kuri iryo sanuro by'urugi rugana mu mirimo cyangwa mu butumwa bwiza, Pawulo kenshi yarabivuze mu Efeso 6:6 yamwe bamusengere, asaba itoro rya Efeso ngo rimusengere. 6:19 kugeza kuri 20. Kandi nanjye musabire mpabwe kuvuga nshize amanga uko mbumbuye akanwa, kugira ngo menyeshe abantu ubwiru bw'ubutumwa bwiza aribwo mbereye intumwa yabwo, kandi mboheshejwe mu minyururu mvuge ibyabwo nshize amanga nk'uko binkwiriye. Amen. Bamusengere abone uko avuga ubutumwa. Abakolosayi 4:3. Kandi natwe mudusabire kugira ngo Imana idukingure urugi rwo kuvuga ijambo ryayo, tuvuge ubwiru bwa Kristo ubwo nabohewe. Amen. Amen. Ngo Imana ikingure iki? Nurwo rero turiho turavuga. Imana ikingure urugi. Ni uruhe rugi? Rwo kuvuga ubutumwa. Abakorinto 1:16-19. Kuko nuguriye irembo rinini rijya mu mirimo ikomeye, kandi abandwanya bakaba ari benshi. Aho hose ni inkuru z'urugi. Uru rugi Pawulo avuga ni urugi rw'ubutumwa bwiza. Ni urugi rwo kuvuga ubutumwa. Ngo bamusengere kugira ngo Imana ikingure urugi rw'ubutumwa bwiza. Nivuga ngo rero umurimo w'Imana ukeneye ko inzugi zikingurwa n'amasengesho. Kubera iki? Kubera yuko mu isi y'umwuka hari ufite nawe umurimo wo gukinga. Ni Satani. Iyo Satani akinze imitima ntabwo iba receptive. Imitima ntabwo yakira ubutumwa. Imitima iba repressive ku butumwa bwiza. Nuvuga ngo rero itoro rikwiye gusenga kugira ngo Imana ikingure inzugi z'ubutumwa bwiza, kugira ngo abantu bumve ubutumwa bwiza bakizwe. Nimubona abantu badashaka Imana, batumva ubukene bwabo bwo mu mwuka, cyangwa idini akaba ariyo ryiganje mu buzima bw'abantu, muzamenye ngo urugirura rakinze. Abibisi, ntabwo urugi rw'ubutumwa bwiza rukinguka kubera strategi z'abantu, ntabwo runakinguka kubera amafaranga. Kubera yuko ni urugi rwo mu mwuka, kandi urukinga ni ikiremwa cy'umwuka.
imitima y'abantu irahambiriwe nago ishobora gukinguruka urutima bwiza hatabaye imbere na mbere amasengesho atuma uriya wabahambiriye abarekura noneho ya nyota y'Imana ikabazamo Imana igatuma bumva ubutumwa bwiza rero ntabwo abantu bakizwa kubera yuko itorero ryagize amastrategi cyangwa ryakoresheje amafaranga menshi no amasengesho niyo rufunguzo rufungura inzugi hano turi ku rugi rw'ubutumwa bwiza tuza kubona inzugi ziri kwinshi urugi rw'ubutumwa bwiza ngo abantu bumve ubutumwa bwiza bakizwe urwo rugi rukingurwa n'imfunguzo zitwa amasengesho amasengesho ni imfunguzo ariko amasengesho agamije agakiza k'abantu ayo masengesho rero iyo turiyo turayasenga turekrama imitima y'abantu ku Mana duteka satani ngo barekure aho tuba turiho turasaba Imana ngo ikingure urugi ikiza kubwira ko urugi wakingutse niki nuko uzabona ibihe birahindutse n'abantu tibazaga yuko bashobora kuba interese n'iby'ubwami batangiye ubwabo kubaza nkuriya mudamu wo mu mugi wa Philippe hariya mu Bugiriki itwa Rudia ntago ba Paulo bagiye kumutsindagira ubutumwa kuko Imana yari amaze kumutegura Bibiliya ivuga ubwayo ngo Yesu yamukinguye umutima ngo yite kubyo wa Paulo wamubwira amen nuvuga ngo urugi already rwari rumaze gukinguka ku mugi wa Philippe kandi yari irembo rigana kugakiza k'uburayi bwo bwose donc Dieu avait ouvert une grande porte pour le salut de tout un continent. Imana yakinguye urugi wagakiza ka continent yose y'Uburayi. Wayise. Nimba Imana ikingura urugi wagakiza ka continent yose umugabane wose. Ni gute itakingura urugi wagakiza k'igihugu cyose. Continent y'igihugu ikinini iki? Ni continent. Nimba Imana yarakingura urugi kwa continent y'Uburayi. Mu gukingurira umutima wa Rudia inzu ya Rudia ikatangiramo umurimo w'Imana aho niho habaye porte d'ouverture du salut de toute l'Europe Uburayi ni hariya bwakiriye umucyo w'ubutumwa bwiza none nimba Imana yarakingure kandi mbona ko mbere yuko Rudia Paul bagera kwa Rudia umenye ko yaronse vision y'umunya Makedonia aramubwira ngo muze hano mudutabare Makedonia nduvuga ngo yari umunyaburayi iriya vision ya Paulo abona umunyamakedonia avuga ngo nimuze mudutabare Imana yafashe umunyamakedonia asemboriza uburayi bwose kuko wa Paulo muri gahunda y'ubutumwa nago bari bafite kujya mu burayi muri cyo gihe bo bashaka kuzamuka mu Burusiya mu Burusiya hanyuma umwuka w'Imana aravuga ati no hari mu wimuharetse focus uburayi niyo mpamvu yahise amuha vision y'umunyamakedoniya Paulo rero base babaza umwami aravuga ati mureke hariya direction yo kujya mu majyaruguru y'isi mugende iburengerazuba bw'isi uburayi mwumva ko Imana rero niyo mpamvu yari imaze gutegura Barudiya bangwa Imana yari yakinguye urugi Imana ishimwe kuko kumenya uko Imana ikora arige twidebata ni ibintu ko tutazi imikorere y'Imana dusome ibyakozwe n'umwa 16 umurongo wa 6 tugeze ku murongo wa 10 hano tubona rero iyerekwa umwami Yesu yahaye Paulo na ekipe ye kugira ngo bahindure icyerekezo aho kwerekeza amajyaruguru y'isi z'Uburusiya hariya berekeze iburengerazuba iburayi bukeye
banyura mu gihugu cy'Ifurugiya n'i Galatiya. Babuzwa n'umwuka wera kuvuga ijambo ry'Imana muri Aziya. Bageze ahabangikanye n'i Musiya, bagerageza kujya i Bituniya, ariko umwuka wa Yesu ntiyabakundira. Nuko banyura imisiya bagera itoroa ninjoro Pawulo ararota, abona umugabo w'Umunyamakedoniya ahagaze amwinginga ati, ambuka uze i Makedoniya udutabare. Amaze kurota izo nzozi, uwo mwanya dushukira kujya i Makedoniya, kuko tumenye yuko Imana iduhamagariye kubabwira ubutumwa bwiza. Nuko dutsukira itoroa. Hano murayibona, bivuga ngo Imana imubwiye ko urugi rugana mu Rusiya ntabwo rurakinguka. Imana ikinga urugi rw'Uburayi rw'Iburengerazuba. Mumenye ko mbere yuko Pawulo ahaguruka gutyo, amen, Uburayi bwari mu mwijima. Komeza rero aho washaka gukomeza. Nuko dutsukira itoroa turomboreza tujya i Samotirake. Bukeye bwaho tugera i Neapoli, tuvayo tugera i Filipi n'umudugudu wa mbere wo mu ntara ya Makedoniya wubatswe n'Abaroma bahimukiye. Tumara iminsi muri uwo mudugudu. Ku munsi w'isabato tuva mu mudugudu tujya ku mugezi inyuma y'irembo. Noneho bambutse bageze i Makedoniya. Bari bayoborwa n'iki? Bayoborwa na vision iyerekwa umwami yabahaye. None bageze i Makedoniya basanze iyerekwa ryarababese? Oya. Bahereye muhe mugi wa Makedoniya? Wa Filipi. Ariya mudamu Rudia rero yari yarateguwe. Komeza. Ku munsi w'isabato tuva mu mudugudu tujya ku mugezi inyuma y'irembo, dukeka yuko hariho ahantu ho gusengera. Turicara tuvugana n'abagore bahateraniye. Umugore witwa Rudia waguraga imyenda y'imihengeri wo mu mudugudu witwa Tuwatira wubahaga Imana aratwumva. Umwami Yesu amwugurira umutima kugira ngo yite ku byo Pawulo avuga. Amaze kubatizanywa nabo mu rugo rwe, aratwinginga ati, niba mubonye ko nizeye Umwami Yesu by'ukuri, nimuze iwanjye mucumbikeyo. Araduhata. None aravuga ati, mu gihe cyose muri Filipi inzu yanjye niyo muzajya mukoresha. N'igihe baba bafunze kubera ko birukanye wa mwuka w'uguraguza wo kuragura wari muri wa mukobwa, si byo? L'esprit de Python. Hanyuma bakabafunga muri gereza ya Filipi. Niho habaye indirimbo ngo Pawulo na Sila waliomba milango ya gereza ikafunguka, sibyo? Naha bamaze rero, Imana imaze kubabohora muri iyo gereza, umucungagereza arakizwa n'urugo rwe barabatizwa. Twumve rero bahise bajya he? Basubiye kwa Rudia. Garanti. Bamaze gusohoka mu nzu y'imbohe binjira mwa Rudia, babona bene data barabahumuriza baragenda. Voilà. Numva? Nuvuga ngo inzu ya Rudia yahise yinduka base missionnaire yo igihe cyose bari mu mujyi wa Filipi. Barangije rero kwimplanta imbuto y'ubutumwa bwiza. Bamaze gutera kubiba imbuto y'ubutumwa bwiza, umva umujyi wakurikiyeho. 17:1. Banyura Apfipoli wo muri Apoloniya bagera i Tesalonike. Hariho isinagogi bagera i Tesalonike. Wayibise? Ubwo ni umujyi wa kabiri rero muri vision babonye yerekwa, umujyi wa kabiri w'Uburayi.
ibyose uyu murimo waturutse he waturutse kubera ko Yesu yakinguye urugi nuva mbere yuko banagerayo umwami yaramaze gukingura urugi muryo gumuka amen uko ni kumwami akora tuweza kubona rero n'inzugi z'ubuzima bwawe ku giti cyawe hano turacyari mu rugi rw'ubutumwa bwiza amen twumve rero n'umugi wa Korinto nawo ukuntu nawo waje kwakira ubutumwa bwiza 18 umurongo wa 9 wa 11 maze umwami Yesu abonekera Pawulo nijoro mu nzozi aramubwira ati ntutinye ahubwo uvuge we guceceka kuko ndi kumwe nawe kandi nta muntu uzagutera kukugirira nabi kuko mfite abantu benshi muri uyu mudugudu amarayo umwaka n'amezi atandatu yigisha ijambo ry'Imana muri bo nuko batera Pawulo kumujyana imbere y'intebe y'imanza bati oya saba cumi n'umunani baratubwira ko Pawulo ari iko i Korinto je nabatangiriye hagati ariko nimusome ku murongo wa mbere mumanuke murabibona hanyuma y'ibyo Pawulo ava muri Atenayi ajya i Korinto i Korinto rero nijoro umwami Yesu aramu Bwana kamutokea umwami Yesu aramuyereka aramubwira mu iyerekwa ngo nutinye Pawulo vuga nuceceke ngo kuko nta muntu umwe azigeragira icyo agutwara kuko muri uyu mugi mfite abantu be benshi ngo amara umwaka n'igice yigisha i Korinto ijambo ry'Imana abo bantu si babonetse kuko Pawulo yahageze bivuga ngo Imana ibwiye Pawulo kuba uri hano i Korinto ntabwo ari accident ibu mugi mfitemo abantu namaze gutegura sibyo batereze gusa ko ubumbura akanwa bakakira kuko Yesu amaze gukingura urugi Imana ihabwe icyubahiro wabyumvise ariko byose hari abasenze uko niko iyo usomye ngo urwandikiwe wa Filipi urwandikiwe itorero Tesalonike urwandikiwe wa Korinto umenye aha niho bakwereka uko itorero ryavuze ariya mabarwa yandikwa ku itorero ryamaze kuvuka mu byakozwe n'umwa batubwira uko ryavutse aho rero ni urugi rw'ubutumwa bwiza na Jacques Minota 5 Mose asenga Imana ikingure urugi rw'ubutumwa bwiza hehe muri Kigali no mu Rwanda rwose kandi umwami arabikora amen